Hello guys, uyu munsi muri iyi video nabateguriye ngiye kubereka uburyo wabyinisha ifoto ukoresheje telefoni yawe. Uraza hano muri telefoni yawe ushake application yitwa Chrome, dore ngiyi ngewe, uraza uyikandeho. Noneho numara kuyikandaho, uraza ukande hano handitse search, uze ukandeho, noneho wandikeho ijambo Vigo, V na I na G ebyiri na R ndende na E akadomo AI, uze uyikandeho. Noneho numara kuyikandaho, iriloadinga ikugeze kuri Vigo. Noneho hano uraza ukande hano handitse try on web, uhite uhakanda. Nugera aha baraba bari kugusaba kwinjira nyine muri application cyangwa hano kuri iyo website. Uraza ukande hano sign in with Google. Numara gukandaho urategereza, numara gutegereza akanya gato barahita bakuzanira urutonde rwa email zawe. Reka tube dutegereje turebe. Uze uhitemo email ushaka kwinjiza muri Vigo, uze njye ndahitamo iyi ngiyi. Numara guhitamo uraba utegereje, noneho nibamara kuyikuzanira urahita ukanda hano handitse continue, uhita uhakanda, nanone uba utegereje. Urabona ko byakunze, uraba utegerejeho gato. Hano barahita bakuzanira amatemplate nyine yo kubyina. Wowe ufite ikindi kintu ushaka kubyina muri phone yawe, wenda ufite nka videwo nka ziriya zaba General Benda n'iki, uhita uza ugakanda kuri aka kantu ko guteranya, aka k'icyatsi kari hasi, ugahita ushyiramo iyo template, akaba ariyo ushyiramo iyo foto ikayibyina. Noneho uraza urebe template nziza nyine ikuryoheye. Reka nshyiremo iyi template, iyi template ngira ngo murayizi, Ish Kevin yigeze kuyibyinamo. Urayikandaho utegereze akanya gatoya. Noneho uramanza uyirebe neza, urebe ukuntu imeze. Urabona ko ni umuhungu uri kuza kuri stage. Noneho nurangiza urahita uza hano handitse add photo, uze uhakande. Reka nze mpakande wallowinge hano nyine, emeze hazaho akavi. Hano bari kukubwira ifoto urashyiramo ukuntu iraba imeze. Ni ifoto yose ndende kandi irimo umuntu uri kureba imbere kandi nyine ifite background igaragara neza. Dukanda hano handitse upload. Numara kuhakanda barahita bakuzana mu mafoto yawe. Njyewe reka mpitemo iyi foto ya Nsabi. Noneho Nsabi aba ariwe mby'inisha iriya videwo. Uraba. Utegerejeho gatoya, urabona ko hano biri kuloadinga. Utegereze bibe loaded, noneho dukomeze. Ibi bintu bisaba network nyinshi cyane. Noneho urabona ko ifoto yacu yagezemo. Iyo ubonye iyi foto utayishimiye, ushaka kuyisiba ugashyiramo indi, uraza ugakanda kuri aka kantu, aka kari hejuru yanjye. Ugakanzeho ifoto yahita ivamo, ugahindura indi. Noneho uraza uhita ukanda hano handitse create, uhakande. Noneho hano bahita baza kugeneratinga videwo yawe ku buryo iba imeze neza, bimeze nk'uko wa wundi yabikoraga. Turaba dutegerejeho gatoya, urabona ko videwo yamaze kuba generated. Reka tubanze tuyirebe, turebe ukuntu yabaye. Urayikandaho, urabona ko ya videwo ni Nsabi uri kuyikora. Urabona ko yahindutse nk'ibyo wa muntu yari ari gukora. Urategerezaho gato, amanetwork ni make cyane. Urabona ko byakunze, ibyo twakoze uri kubona ko byabaye uko twabishakaga. Noneho iyo umaze kubona videwo yagenze uko uyishaka, uraza ugahita ukanda kano kantu k'agaflèche kamanutse ka download, ukaza ukagakandaho kakaba icyatsi. Noneho iyo kabaye icyatsi, urategereza videwo iba igiye gutangira kwidownloadinga. Urabona ko hano hejuru videwo yatangiye kwidownloadinga. Iyo imaze kwidownloadinga, videwo yawe ijya muri file. Niba iyi videwo hari icyo igufashije, kanda like ndetse na subscribe, unyandikire muri comment ikindi kintu ushaka ko twigaho, tuzagikoreho ubutaha. Thank you guys.